nta sasu ryigeze rivugwa ricishijwe amafuni, bicishwa ubuhiri, imipanga n'ibiti bikomeye batemaga muri amashyamba. Abanyabwenge mu muryango nyarwanda hari uko abandi banyarwanda baba babafata. Kuba rero liste yarakozwe n'umuganga n'umunyabwenge muri kaminuza, ubutumwa byashakaga gutanga ndatekereza ko bushobora kuba butandukanye, ariko biranashoboka ko bwari uburyo bwo kubwira n'abatarize bati intiti zabihagurukiye mwebwe muracyari mu biki, na byari kuba nka mobilisation.